yaturindiye kugira ngo tuzabone ubwami tubone ubugingo, yaturindiye kugira ngo tuve mu mwijima tujye mu mucyo, yaturindiye kugira ngo tuyubahe tunayubahishe, yaturindiye kugira ngo tuyimenye kandi tuyizirikane, yaturindiye ibyiza ntago ari bibi. Imana iri kuburira abantu iki? Iri kuburira abantu kuva mu byaha, iri kuburira abantu babwira ku isi bakunze kandi bakayirutisha ijuru batazayigumamo, iri kuburira abantu ibabwira ngo nimwitoze kuyubaha no ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana nabe murimo. Ndabashuhuje cyane kandi ndabishimiye kubana namwe muri uyu mwanya. Imana y'amahoro nibahe umugisha. Nifuje ko tuganira ijambo ry'Imana, ariko mbanje kubashimira inshuti z'ijambo ry'Imana. Ndabashimiye abantu mwese mukunda gukurikirana ibiganiro mwumva icyo Imana ivugana namwe. Ndabashimiye Imana y'amahoro nibahe umugisha. Nimukomere kandi mukomeze. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Nifuje ko tuganira ijambo ry'Imana ryo mu gitabo cy'imigani mu gice cyaho cya mbere, umurongo wa 23, dusome mu izina rya Yesu. Nimuhindurwe n'imiburo yanjye, dore nzabasukaho umwuka wanjye, nzabamenyesha amagambo yanjye. Nimuhindurwe n'imiburo yanjye, dore nzabasukaho umwuka wanjye, nzabamenyesha amagambo yanjye. Amen. Intego y'ijambo nshaka ko tuganira ni uguhindurwa nyine n'imiburo y'Imana, kugira ngo Imana nayo igusukeho umwuka wayo. Ni iryo jambo nshaka ko tuganira, guhindurwa n'imiburo yayo. Guhindurwa imiburo ikadusukaho umwuka wayo. Imana nihabwe icyubahiro. Nitwa Mukeshimana Emerita, uko ngenda mbibabwira inshuro nyinshi, nzwi ku izina rya Mama Charlene, mba I Kigali mu Nyakabanda, niho ntuye, ni naho sengera mu Nyakabanda muri ADPR. Ndi umumama w'abana batanu, nzwi ku izina rya Mama Charlene, ndi umuvugabutumwa w'umuhamagaro. Imana rero ni ishimwe ko iduhaye uyu mwanya, iduhaye umwanya yimye abandi, iduhaye umwanya tutaguze, iduhaye umunsi yaturinze, yaranaturinze, kandi mu bintu yaturindiye, yaturindiye ibyiza byo kugira ngo tubwirwe ijambo ry'Imana riduhindure, yaturindiye kugira ngo tuyimenye kandi tuyizirikane, yaturindiye kugira ngo tuzabone ubwami tubone ubugingo, yaturindiye kugira ngo tuve mu mwijima tujye mu mucyo, yaturindiye kugira ngo tuyubahe tunayubahishe, yaturindiye kugira ngo tuyimenye kandi tuyizirikane, yaturindiye ibyiza ntago ari bibi. Mu byiza yatuzigamiye kuri uyu munsi yatuzigamiyemo n'ijambo ryayo ngo nimuhindurwe n'imiburo yanjye, nzabasukaho umwuka wanjye, kandi nzabamenyesha amagambo yanjye. Imiburo y'Imana iri kugenda itambuka ku isi hose. Imiburo y'Imana, Imana yakinguye inzugi nyinshi zo kugira ngo abantu bakire kandi bakizwe. Imana yakinguye imbuga nkoranyambaga, Imana yakinguye amaradiyo n'amateleviziyo, Imana yakinguye ibintu byinshi byo kugira ngo abantu babonane nayo, hanyuma imaze no gukingura ihamagara abakozi bo mu byiciro byose. Yahamagaye abizi, hamagara abatarize, yahamagaye abakiri, hamagara abakene, yahamagaye Abanyafurika, ihamagara Abanyaburayi, yahamagaye abazungu, ihamagara abirabura, yahamagaye ibikara n'inzobe, yahamagaye abantu bo mu byiciro byose, kubera ko n'ubundi abagomba kwigishwa ari abo mu byiciro byose. Ibi bintu Imana yakoze rero nta kindi yabikoreye, byari ukugira ngo abantu bahindurwe n'imiburo yabo. Imana iri kuburira abantu iki?
iri kuburira abantu kuva mu byaha, iri kuburira abantu ibabwira ko isi bakunze kandi bakayirutisha ijuru batazayigumamo, iri kuburira abantu ibabwira ngo nimwitoze kuyubaha no kuyumvira, iri kubaburira ibabwira ngo nyuma y'ubu buzima nubwo mu byirengagiza hari ubundi buzima, ntago uyu muntu apfuye biba byarangiye nk'uko mubitekereza, kubera ko uyu muntu apfuye abategereje ibihembo cyangwa ibihano, kubera ko ikuzimu harahari kandi n'ijuru rirahari. Ubwo rero Imana irashaka kongera kugukangura muri uyu mwanya ikoresheje iri jambo ryayo, ikubwira ngo ari kunyumvira azaba amahoro, adendeze kandi atikanga ikibi. Hanyuma hakabirindi tumaze gusoma rivuga ngo muhindurwe n'imiburo yanjye, nanjye nimuhindurwa nayo, nzabasukaho umwuka wanjye, nzabamenyesha n'amagambo yanjye. Ni iri jambo ry'Imana ashaka ko tugira gute tuvuga muri aka kanya, ni ibyo kurya bitera imbaraga Imana ituzigamiye. Impamvu Imana ikubwiye ngo nuyumvira ugahindurwa n'imiburo yayo, nayo izahindukira igusukeho umwuka wayo. Kandi uyu mwuka ashaka kugusobanurira ni umwuka si imyuka. Ni umwuka ukubwira ibyaha utaragira. Ni umwuka ushobora kugukiza uburwayi kwa muganga bagusezereye. Ni umwuka ushobora kugukuriraho amakuba wabuze ikintu cyayakuraho. Ni umwuka wagukura mu rupfu ukongera ukabaho. Ni umwuka waguhindurira amateka ubuzima bwawe bugahinduka. Ni umwuka wagukura mu byago ukagukura no mu byaha. Nzabasukaho umwuka wanjye. Ikintu bishatse kuvuga ni iki? Imana abantu bayitabaza ari benshi muri iyi si yababaho. Nta muntu n'umwe udatabaza Imana. N'abayipinga, n'abatayemera, n'abayisuzugura, n'abananiwe gukizwa, ariko bose Imana bazi ko iriho. Kubera ko naricaye nsanga nta muntu n'umwe utabwira Imana uti Imana fasha. Umukinnyi ajya gufata umupira agiye gukina ati Imana ufashe nsinde. Umujura yabagiye kwiba ati Imana ufashe niba ntibafate. Umukobwa akajya gusambana cyangwa umusore, umukobwa atumbabarire si Imana umbabariye wambabarira simbe ntwite. Umusore nawe ati Imana wambabariye uriya mukobwa simbe namuteye inda. Umwiza n'umubiri izina ryitwa Mana bararifashe mu mutwe. Icyabananiye ni ugukora ibyo ushaka ariko kurimenya murabizi. Shatse kubabwira ngo icyatumye Imana moyimenya nuko namwe murabizi neza ko Imana ariyo yaremye isi n'ijuru, kandi ubushobozi bwabuze ahantu hose ari byo ibusigaranye. Namwe murabizi ko turi ibibumbano by'intoke z'Imana, ariko murabizi ko Imana nayo yisanzeho, nta wayiremye nayo ubwayo iritinye. Hanyuma mugende muyigirira icyizere muri ubwo buryo mukayishaka, wanibuta imbabare ntibamfate. Mbese muri make mu makosa no mu mafuti abantu bose abeza n'ababi bose batakira Imana. Imana imaze kwitegereza ireba ukuntu abantu mwese muyitakira muyishaka, kubera ko hari iby'amafaranga yananiwe gukora, hari iby'amashuri yananiwe gukora, hari iby'abavumbuzi bananiwe kuvumbura, mbese hari iby'umwana w'umuntu abasha gukora n'ibyo adashoboye. Hanyuma muravuga mutari ko nubwo ibi bintu umuntu atabishoboye Imana igize gute irabishoboye. Iyo umuntu bamusezereye kwa muganga ari umubyeyi bakamubwira yuko nta mwana azabona, ahita atangira kuvuga ngo Imana, agasenga Imana ati wazampaye umwana, kuko azi neza ko nta muntu ubaho ushobora kuguha umwana. Niyo bashatse kurema abana ngo ubyare, babinyuza mu bundi buryo ariko butari uburyo bwa orojinari. Ubundi orojinari yitwa kubona urubyaro ituruka ku Mana, ibindi n'izindi nzira burya ni pirate. Umuntu ararwara indwara akagenda agasezererwa n'abaganga bose bati indwara ntago ikira, ariko ntago yicara ngo agendere mu ijuru ryo kwidakira, ahubwo agereka no kuvuga ati Imana ugira ute unkize. Uko biri kose Imana aratamuyifitiye icyizere, ahubwo icyabananiye ni ukuyigandukira no kuyubaha. Umuntu aricara ibintu byamara kumupfana bimaze kumuhombya, amaze kubura epfo na ruguru ati Imana wantabaye ukandengera. Umuntu ajya kwiga yamara gutsindwa nka kabiri ati Imana wantabaye ukampa ubwenge mu ishuri.
umuntu ajya no gushaka avuga ati mana wantabaye ukashakira ko ibyo bo byose nabonye ari hatari muri make imana muyifitiye icyizere nuko mwananuye kuyubaha kuko mwamenye ko imana ishobora ibidashoboka ariko rero imana mufitiye icyizere umva ukuntu yavuze mu ijambo ryayo umva ukuntu imaze kutubwira mu ijambo ryayo ni muhindurwe n'imiburo yanjye n'imiburo y'Uwiteka ni mumara nanjye guhindurwa na ikintu nzakora nuko nzahita mbasukaho umwuka wanjye ubwo bishatse kuvuga ngo bibaye mpanguhe niba ushaka ko Imana ikora ibyo mvuze n'ibyo ntavuze n'ibyo utarabona uzabona bishatse kuvuga ngo nayivuganye nawe mu ijambo ngo nawe banze uhindurwe n'imiburo yayo banzo hindurwe n'imiburo yayo kandi mbibutse ko nkuko shitani afite abakozi ni nako Imana ifite abakozi shitani afite abakozi bo kugira ngo bamamaze ibye ni Imana ifite abakozi bo kugira ngo bamamaze ibyayo hindurwa n'imiburo y'Imana rero Imana iri kugenda inyuza mu bakozi bayo hindurwa n'imiburo yayo Nimbe kubwengwe ibisimba ishaka hitubireka utageretseho n'izindi detaye. Nimbe kubwengwe biwe bikora hitureka kubikora. Ukunda iby'Imana ikunda ushaka iby'ishaka. Uve mu byaha uve mu biyirakaza uve mbese kora icyo umutima w'Imana ushaka numara kuyinezeza nawe izakunezeza. Ni mumara guhindurwa n'imiburo y'Imana mukicaraho yabicaje mugahagararaho yabahagaze yabahagaritse kandi mugakomereraho ibahereye gukomera mukaba mu buzima Imana ishakamo mukaba no mu murongo Imana ibatoje mukubaha Imana uko ibishaka mukera imbuto Imana ikeneye mukaba abantu Imana yemera mukaba abantu banejeje umutima w'Imana ikintu nayo izahita ikora izahita ivuga iti nanjye ngusutse w'umwuka wanjye uwo mwuka ni wugusukaho uzamara iki uyu mwuka ashaka kukubwira ntago ari imyuka ahubwo ni umwuka ni umwuka ukora amaboko y'abantu yananiwe ni umwuka ukurembera imbere aho utaragera ni umwuka ugushoboza ibidashoboye ni umwuka wakurwanirira urugamba utabasha ni umwuka wakugerera aho utagera ni umwuka wagutambutsa aho utatambuka ni umwuka wahirika ibintu utabasha guhirika ni umwuka w'imana umwuka w'imbaraga ni umwuka imana yohereza uturuka mu ijuru ntago uwo mwuka nta muvumbuzi wawuvumbura kuko ntago bakuru uyu mubumbi ni umwuka Imana yifitiye ni umwuka utabona mu bana b'abantu nubwo ari abavumbuzi bavumbuye byinshi ariko uwo mwuka ufitwe n'Imana ntago wawugura Dubai ntiwawugura mu Bushinwa ntago nta hantu wawubona muri Amerika ntaho wawugura mu Bufaransa no muri Canada mu bihugu bikomeye by'ibihangange nta hantu haba uyu mwuka ni ibigega byibera mu ijuru ku Mana kandi uyu mwuka ukora ahantu amaboko y'abantu yananiwe uyu mwuka uko wakugezaho abantu batakugera burya ibintu abantu badashobaye nibyo by'ingenzi dufite abaganga bazi kuvura b'inzobere ariko dufite indwara zitari imwe zitari ebyiri ziri kugenda zica abantu nahereye no kuri iki cyorezo cya COVID-19 hari n'izindi ndwara ziri kwica abantu ku isi kandi abaganga bahari icyo ni ikikwereka ko abana b'abantu bakora hafi Imana igakora kure tugenda tubona ibyago n'amakuba bigenda biba ku isi ugasanga rwose umwana w'umuntu afite ubushobozi n'ububasha ariko ubushobozi bwe bukagarukira hafi umuntu ukabona afite igisasu rwose cyarimbura isi ariko reka nkubwire akaba atakora ikintu cyarema abantu kuko ndabizi ko dufite abantu benshi batabyara n'abitwa ngo ni abahanga bashobora gutanga umwana bafite ukundi babihuza ariko ntibabikora nk'Imana burya Imana ibyayo ni originali nibyo natangiriyeho mbabwira abantu ni abahanga ariko bapfusha abagore bagapfusha abana ndetse nabo ubwabo barapfa ni hahandi umuntu ajya kukubwira ngo ni umuraguzi ngo azakuragurira abana bawe bamere neza kandi abe baramurumbiye ni hahandi azakubwira ngo yakuragurira ukagirisha abaryo gucuruza ariko wareba amaduka ari muri iyi si ugasanga nta duka hagira ukavuga uti we kuzi kwiragurira iyo wiragurira nibura ukaba umukire uruta abandi ni ukuvuga
kuvuga ngo umwana w'umuntu aho ava akagera afite ubushobozi bugarukira hafi ari kuwiteka arakora akagera na kuri. Imana yishobora kwica kandi kanarimo. Imana ishobora gushyira ahantu hasi umuntu ariko ikanamushyira hejuru kuko ifite ubushobozi bwose. Nimumara guhindurwa n'imiburo y'Imana izabasukaho umwuka wayo. Nimba hari ikintu cyiza kibaho ni ukugendana uyu mwuka ukarwanirirwa n'uyu mwuka. Imbaraga zawe zishobora kuba nyayo ukagarukira hafi ariko imbaraga z'uyu mwuka zikagarukira kuri. Imbaraga zo mwikofi zishobora gukora hafi, imbaraga z'amashuri zishobora gukora hafi, imbaraga z'imiryango zakora hafi ariko imbaraga z'uyu mwuka wera zo zikora kuri. Hanyuma nagira ngo mbwire abantu bacaka ubutabazi ku Mana ngo ni namwe nimuhindurwa n'imiburo yayo. Nimba ushaka Imana kwigutabara ukaba ufite icyifuzo ushaka kugeza ku Mana, nayo irakubwira aka kanya ngo nawe ubanze uhindurwe n'imiburo yayo. Ufite icyifuzo kinanije umutima wawe ukeneye ubutabazi buturuka ku Mana, Imana ivuganye nawe ngo banze uhinduke. Ubanze uhinduke ku mutima wawe uhindurwe n'imiburo y'Imana. Uvugiye Imana ku bintu byakunaniye byagucanze mu mpande zose, ariko nayo irakubwiye ngo nawe banze uhindurwe n'imiburo yayo. Ubwiye Imana uti nagerageje ibintu byose biranga ubuzima burancanze burankomere Imana ngwino nabare, nayo irakubwiye ngo banze uhindurwe n'imiburo yayo. Tugiye gusenga, ndumva twasenga. Imana urayishaka nayo iragushaka. Hari ibyo uyikeneyeho nayo hari ibyo gukeneyeho. Hari ibyo ushaka kwiguha nayo hari ibyo ushaka kuyiha. Narababwiye ngo ikintu cyose cyose kugira ngo kibone hari icyo ugomba gukora. No kubona umuyobozi runaka kugira ngo umugereho hari inzira binyuramo. Nk'ubu hari abantu tugenda dukunda b'abayobozi tukabakumva ndukumva ajya ku musoko, ni inzira yo kumubona ukazarinda upfa bakagushyingura utamubonye. Ari umwana w'umuntu, ntabwo Imana ariyo wapfa kuza kukubyumva nguze ngo winjire wayo usoho kukubyumva igutabare. Hoya, Imana urayishaka nayo iragushaka. Hanyuma mbere yuko uyibona irashaka kubanza kukubona. Yego, mbere yuko ikumva nayo irashaka kuyumva. Uyishaka kuyiha amahame yawe ngo uyishyiriraho amategeko wishakiye. Imana iragushaka ngo hindurwa n'imiburo yayo, hanyuma nayo igusukeho umwuka wayo, igusukeho umwuka wo kunesha no gutsinda, igusukeho umwuka ukurwanirira ugutambutsa aho utabasha gutambuka, igusukeho umwuka wayo. Tugiye gusenga. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibashoboze. Mana y'amahoro, nyagora ku ngoma Uwiteka. Uri muzima kandi uri umuziranenge. Uri inshuti y'umutima wacu. Uri mwiza ku bagutegereje bose. Uri Imana ihembura isi. Kandi ahantu hose winjira yo kubw'ubushobozi ufite. Kubera urukundo wakunze umwana w'umuntu watanze Kristo ndetse utanga n'ibindi byose kugira ngo umuntu azakubone. Umaze kuvugana n'abarushye n'abaremerewe. Umaze kuvugana n'abakijijwe n'abadakijijwe. Urababwiye ngo nibahindurwe n'imiburo washyize mu bakozi bawe, miburo yawe, bakunda ibyo ukunda banga ibyo wanga, kugira ngo ubone kubasukaho umwuka wo kubarengera no kubatabara. Iri jambo nirigere kure ritabasha kugera ku bwanjye. Iri jambo nirisobanurwe n'imbaraga z'ijuru kuruta uko nabasha gusobanura. Iri jambo nirisenye ubwami bwa Shitani ryubaka ubwami bw'Imana. Iri jambo nirishora imizi rigere ku bugingo kure bw'abantu. Iri jambo umuntu wese uri buce bugufi umubabarire kandi umuhe imbaraga. Iri jambo rireme ryubake kandi rikomeze. Iri jambo rigira umumaro mu gihe gisa nk'iki. Saba uyu mugisha abariteze amatwi n'abahindutse ku bwaryo. Umuntu uguhindukirira wese umuhindukirire. Ugushaka kubona ukomanga akingurirwe. Kandi iri jambo ryubaka abantu benshi. Urakoze, ndagushimye kudushyigikiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana rero ibahe umugisha.